Se abagore noneho, Mana yanjye, hera kweri kweri, saro ukuntu isa ibibido, Mana yanjye, reba intebe ukuntu zifite. Ariko nanjye ngo nararora abagore babiri umuntu yazanye, niba ari umutako, niba ari amavazi y'abadevota devota, yumvire y'abadevota. Ariko se mpamagara ibiki? Nakuzanye gukora iki hano? Hano si iwanjye none. Aho da, yego ye, none se habaye iki? Ngiye mu bukwe se? Umva, ntunzengurutse mu mutwe. Ahubwo reka nze mwereke. Aho da, habaye iki se? Mwatewe n'inzuki, ni amavubi, n'iki cyabaye, n'intozi, habaye iki? Ariko noneho mwahanzweho si we? Wambaye. Uri muri fashion se? Raje ubirebe. Yego. Umva. Reka nze mwereke. Yego, n'ubundi ho nakuzanye mbizi, urabizi, umugore wa kabiri ubundi weho nakuzanye uri kunshimisha gusa, n'ubundi uri gukina comedy. Okay, ngaho hamagara Devota, niwe mugore mukuru. Mbese urambaza iki? Ariko Devo, habaye iki? Si ntawe uvuga hejuru. Ariko se tumaze twumvikana, nazanye abagore hano babiri bo kugira ngo mufatanye, sibyo? Ntukajye umfataho. Umwe se? Ntukajye umfataho. Wazanye undi mugore uyoboye ko mba muri uru rugo? None niki cyabaye? Njye nshaka kumenya icyabaye gusa. Munya ndi kwinjira mu mpinduka, ninjira mu mwanda. Nkungu akaza ko njye nta Ninjira mu mwanda, ninjira mu magambo mashya. Waje usanga wazanye undi Ni mugore. Nyirankungwakaza, ariko nawe umugore mukuru reba uyu aracyari n'umwana. Wabonye ko ari bwo nari Uyu mbuze. aracyari n'umwana, ugomba kumushyira ku murongo. Inde se? Si uri mukuru se? Naramubyaye se? Wamushatse uzi ko ari umwana se? Oya. Wamuzanye ngo murebe? Nubwo ari umugore, ariko namuzanye ngo ugerageze umuhe ka discipline. Kuki se kira? Eh? Televiziyo waragurishije, dore uburyo nsigaye nambara. Ariko ntukashinje televiziyo, nubwo yaba iri imbeba yo mu rusika, byose ni ibyanjye. N'ibyawe. N'izi ntebe nubwo muba mwaziteye nabi. Nimba ari ibyawe. Izo ni izawe. Nimba ari ibyawe. Ugira wa mugabo. Ariko mubanze mwumve, ibaze kuri umugabo ukazana abagore aba Devota. Umariye iki se? Umariye? None se ubundi umaze iki muri uru rugo? Umaze iki? None hari ibyo yakoherereje? Ariko nawe. Ariko burya baravuga ngo ihene mbi, baravuga ngo ihene mbi ntiwazirika. Ninjye mubize. Ubwo ibaye ihene mbi muri mwe ibaye iyihe? Umva. Ninde uhinduye undi? Ariko ataraza. Umva we, icyo kintu kiranyishe. Karimo gato gato, ariko sinzi uko biri kugenda. Icyo kere cyanyishe we, amagambo yabaye menshi, ndumva. Icyo kere cya shaka ventilateur n'ibiki, icyo kere cyakwishe. Umva mbwire. Devo, nyumve. Ariko we. Ese nawe nawe kagukongera. Niko se mugabo we, uvuye kubwiriza se? None uvuye? Njyewe mvuye mu kazi, kandi naho mvuye aka kanya ntabwo habareba. Oh. Aho naho mvuye aka kanya ntihabareba. Niba rero bazanye mu rugo, isaha n'isaha ngomba kuza nkabasangamo, haba mu gitondo, haba saa sita, haba nimugoroba, kandi nkasohoka ntawe nsabye uruhushya. Ndi umugabo. Umugabo kugurisha televiziyo. Umugabo bivuze iki? Ni icyo ngicyo. Umugabo no kugurisha televiziyo. Mfite abagore babiri, nzajya nza barankarabye. Ariko rero babivuze ukuri, burya umugore hari akantu mutari muzi: umugore biva ku nshinga kugorama. Mwarakoze mwese. Yo, aho twagoramye ari None wowe. se ni gute mutagoramye? Ni gute nza ngasanga hano? Yewe. Eh. Ikintu nshaka kubaza. Hanze hafite abandi bagore? Abandi bagore? Hari ingufuri wanguriye? Ufite agatunzi kavana ibintu hano mu nzu. Hari ingufuri None wanguriye? waza ngo mu nzu harasa nabi, harasa nabi, harimo iki? Nabazaniye iki? Maze gusigamo iki? Ubundi nabazaniye iki? Banze mubaze. Ushaka tuzagura ingufuri basi tujye tuzirika? None ni gute mukuru wa, reka mwite mukuru wawe, ariwo we impanga yawe ye, none ari kumbaza ngo hanze mfite y'abagore? Ndabyemerewe. Igikuri igihari cyo ugomba gutekereza ni uko ndibuze n'ibyawe ukabibona, si ibyo se? Ibyawe. Mbese ubundi Njye nta kintu cyantungura. Uko wazanye ukamushyiraho, niko n'undi uzagenda uza utuzaniraho abandi. Njye naremeye ndi nyirandushyi. Ariko guhera uyu munsi nakarabye. Wakarabye? Ntabwo ukiri umugabo wanjye. Uvuze? Ntabwo bishoboka. Uvuze? Ntabwo ukiri umugabo wanjye. Ureka genda. Ureka genda. Umva, wongere kunkozaho izo njaba zawe. Njya gushaka imbaga yanjye. Ngo ni intoki. None se mwangambaniye neza? Umva nkubwire. Mwese mwangambaniye mbimenye. Twumvikane. Ntukinshimisha byari bikwiriye. Mwangambaniye. Nagucimisha umva. Usigarana akanivu jya gushaka abantu bafite nyine akanivu. Ufite akanivu. Ahubwo mva twumvikane. Ubwo sinzi uko bigenze ugenda ushaka abandi bagore. Wewe wagera amahoro n'ubundi nagiye. Devota rero buriya. Oya buriya Devota. Ntukoreho. Ntukoreho kagende. Ariko se ubundi sinakubwiye ko kanyikokoreka kaza kamfashe nkabwira ati nakundi katumushyire mu bana. Sinakubwiye ngo ubundi yaje. Narakubwiye ngo ubundi yaraje ankurikiye. Uretse se narakubwiye ati n'ubundi yaraje ankurikiye. Devota urabizi ko ari umugore mukuru nkunda. Nta mwana wawe mfite. Nta mwana wawe mfite ntabwo ari umwana wawe unzaniye. Umwana cyane wanjye ntawe mfite. Nyine narakubwiye nuriya. Uza kunzanira abagore unzanira n'ubwo uvuye iyo hanze urimo bimanuka n'ubusa. Nyamara Devota. Na yanjye. Nzara. Bakore kweri. Reba zaza n'undi. Ariko bari bankuye mu mwuka. Hari kakandi gato umukuru nta n'umwe washyiraga akari. Ariko mugabo yabirinde neza ngo agahinda karakanyagwa. Abagore bari bafatiye runini da. Umuntu yirirwa agacupa akararira kandi bene kizo kigira imbeho we. Umuntu kurara yigaragura mu buriri imbaraga zikamurya imperi inda ntumenye ngo bivuye. Abagore bari bafite umumaro. Inzara irakwica neza neza umutwe ukaziramo umuntu agatangira kureba ko uri kurunguruka. Samana nimba nzajya gushaka kandi gashya akasabiriye ubundi wabireka ubundi byari bisha ariko ya nzajya kubagarura nzajya kubacyura nimba nzahera ku mukuru nzahera ku mutoya ariko agato kari kameze nk'inyeshyamba hafi rwose yari ahubwo nagize amahirwe niyantwikira wajya ngo numuwaza rero bari umukuru we ariwe Devota akenge kari karimo nukuri kari gato niko kaje kamuvangavanga se burya wa musego nawe ukoze gutya yewe abagabo twaragowe ariko bagenge ngiye gukora hasi kubura hejuru ndajya kuzana umwe muri bo ndamucyura ku bubi na bwiza yabyanga yabyemera azagaruka. Ngiye gukoresha imbaraga zose zishoboka. Ndaje mbacyure, bwaba mu gitondo, bwaba saa sita, bwaba nimugoroba. Ngiye kurwana uko nshoboye, ndabazana, ndabazana, kandi baragaruka, baragaruka. Ajye subire mu busaswa, bagombe bagaruke.